ndashaka kumenya ni ibiki nyira gukorera ugushatse kuvuga ushaka kumwunganira ushaka kumwunganira ushaje kuvuga ngo kari kurimba umutipe kandi ngo ni wala ni wanene ubwiyo wanene turabashimiye cyane reka tubareke mukomeye guys sobanura mbashe kubyumva neza nawe nyine nk'umuntu agukoreye ikintu ni sawa nyine agera ku ngira ageza tuwahumva wishimye sawa tujye urana cyo wanyimye cyo nabusabye waragiye sawa ubigukorera abikora gute things like that ubikora nyine urumva ko nyine no mutipe yeah kandi akabikora neza sawa nyine si sobyo komano fiti warisha chakus uyu mwana ashobora kuba VA Johnny Creeps, Salima Bates. Yo my people, this is VIA TV as usual. Nkaba nari ninjiye muri VMM Records, nkaba masanze abasore babiri harimo Danny Creeps my brother, akaba ari n'umukobwa mwiza cyane ufite impano. Yuhu! Hey God!
Nyawa kunzi wanje wandeba ni Karungi Ayela. Karungi Ayela. Karungi Ayela. Tukaba turi kumwe n'umusore mwiza cyane producer musanzwe muzi mumenyere Salibit. As usual, sound octet. Ndumva yo kuri sabagi icyo batubwira ku cyabateranyije njye ndinje numva hari ibintu byaye byatari barimo barabyandagira ngo batubwire. Karungi, Karungi ni muntu ki? Karungi ni umuntu umwanditsi w'indirimbo kindi nka naririmba. Uririmba indirimbo z'abandi, uririmba indirimbo za uririmba ndirimbo. Ah, indirimbo zanjye nge ku giti cyanjye. Karungi akora iyi njyana. Na kirinje na gospel. Luze ngukora sekira. Ego. Tukaba turi kumwe n'umusore umeze fresh. Cameraman ndakeka mutwereka ahantu hose aho naba yateguye. Bamwita Danny Creepers my brother. Leka tumuhe mikoro agira icyatubwira. Mama ari imbere cyane. Yeah, my name is Danny Creepers. Yeah. Imbere cyane aho ari kunkurikirana. Danny ni muntu ki? Yeah, Danny, Danny, mu buzima busanzwe Danny is the actor. Actor, no mukinyi w'amafilime, wakinye amafilime atandukanye yo mu Rwanda. Ya ubundi buzima nkuri indirimbo za z'umuco nyarwanda. Yangagira itorero bita Imanzi zo rwa Gasabo. Abarizi bararizi. Ubundi buzima busanzwe nkuramo ibintu bitandukanye. Ndi location manager, ni ngiye ushinzwe guha abahanzi amazu yo gukinira yo gukoramo indirimbo, ni nge utanga amazu yo gukiniramo amafilime mu Rwanda, ni njyewe ushinzwe gutanga amazu yo gukora house party ndetse n'ibindi bintu byose bitandukanye. Ya muri ubwo buryo umuntu wese duhaye amazu tunamutekera bishimishije kuko twanabyo twarabyigiye. Uvuze ngo uri umutetsi. Uri umutetsi giye kugezeyo ni imbere cyane. Izo hotelista wari bya bindi n'iki n'iki. Hoteleri shanara yize binarenza ahubwo. Uvuze ngo gupiga tugiye. Uva mu gupiga n'umugore wanjye aravuga ati ndumiwe koko. Harahiye koko. Na koko ni koko. Danny, watubwiye ngo ufite ngire itorero tubwiye. Ya, itorero mfite baryita Imanzi z'u rwa Gasabo. Rikorera muri uyu mu murenge wa Kinyinya. Murenge wa Kinyinya ariko ni. Murenge wa Kinyinya ni mugari ahagana. Mu kagari ka Kagugu. Location iri he? Location iri Kagugu muri rusange. You know, dushaka kumenya umuntu ashaka nyine kuba joining. Niye yabasanga. Joininga ya akagari ka Kagugu ubu bari gukosora. Ahari hari akagari hari ku hagiye mu murenge kubera ko bari kuba ku murenge neza, you know, ariko ubu ngo ibintu biri kujya mu buryo. Twa turi no muri corona my blood uzuko tutanasengaga ariko none ubu twatangiye no gusenga imbere cyane. Imana ishimwe. Yeah, yeah. Say amen. Yeah, amen, amen, amen. Imbere cyane. Bantu wange rero reka tugaruke kuri wa mukobwa wacu agira ibyatubwira. Watubwiye kuri umuririmbyi. Watangiye kuririmba ryari? Natangiye ibintu nakunze kuva ndi umwana. Natangiye kuririmba, navuga ko natangiye kera ariko wenda kwandika nabitangiye 2019. Nagendaga nyine nandika ku mapro, ntarabona nyine ikayi kugira ngo nyine mu rugo bari batarayingurira bagira ngo babanze barebe kuko niba impano ari yo. Nyuma nyine nkajya nsubira muri za ndirimbo nkumva injyana nshaka ntago ariho iri kujya. Nyuma nibwo rero ejo bundi 2020 nibwo natangiye gutangira noneho bushasha. Ngenda nkuramo nyine indirimbo, navuga ko wenda ari indirimbo nzima mfite injyana nyayo. Rero nibwo natangiye kugenda nandika indirimbo mbega nanjye numva ari nziza. Kugeza ubu wa Karungi umukobwa ufite indirimbo zingahe? 15. Wari wajya studio ukaba hari indirimbo ufite tu iri anzanga? Hoya nayo. Ego nayo. Umuntu ari iki gituma utajya studio ngo indirimbo zawe wanditse n'iki abanyarwanda bazibona? Ikintu kibitera impamvu najya muri studio ngo nkore indirimbo nta bushobozi ntabwo buhagije.
Okay, twizere uko igihe kizagera nyine bukanaboneka nabo. Yego. Karungi, Karungi n'umukobwa w'imyaka ingahe? 16. 16. Ndi kumwe na onkle, musaza wa mama. Yego. Utu wasanza no muri VMA muri code sindakeka. Namwe mutuye muri kano gace cyangwa se? Ntabwo dutuye muri aka gace. Gusa nyine dutuye mu murenge umwe. Ego. Ni batsinda. E muri no batsinda. Mhm. Uriya musoro hirya dusanze muri kumwe mwatwitse niki niki. Donc mudusobanure bimeze bite muri gukorana indirimbo dore ko dusanze saribita ariko wakoreye ibintu bikaze cyane bihagaze gute? Nyumusore ndahera nyine njya kumenyana nawe. Ni mubane nyine b'inshuti zanjye babonaga nyine mfite impano. Umwe muri bo arambwira ati sekarungi waretse nkazagushakira umuntu nyine uzabigufashamo. Ndamubwira ati nta kibazo, ati ni icyamamare nyine arazwe ahantu hose. Nibwo yaje kuma nambaze ndamuhamagara turavugana, nibwo nyine yansabye guhura nawe. Yego. Bakubwiye ko ari icyamamare mu bijyanye n'iki? Mu gukora nyine indirimbo, amashusho y'indirimbo. Okay. Bivuze ngo abarizwa muri no team ya VMA muri ko amini ya muri VMA muri code. Yego. Daniel. Yo. Niki wabwira niki wa Okay, reka tubanze tuvugane. Reka tuvugane na producer Salibit. Salibit. Bihagaze bite? Ibintu byose birahagaze, imizi irateye. Dusanze hano ntazi mbona hahiye. Niko kubatunga kamera tu ariko ntabwo hahiye ubwo hacumbese bimeze bitese ibintu n'amahoro nyine nk'ibisanzwe. Ndi kumwe na Dani ari kumwe na Karungi uri mu bimuke gikorwa turi muri action. Action. Nyine ndabyumva ndafata tu we ko zero yo sawa sawa Yo ariko ni sawa sawa. Turabashimiye cyane, reka tubareke mukomere. Guys. Karungi. Ibintu sawa sawa ndi kuguma numva ni ibike? Sawa sawa nyine. Ni nanjye ni ibintu nkora nkabona ni sawa sawa nyine. Sobanura mbashe kubyumva neza. Nawe nyine nk'umuntu agukoreye ikintu ni sawa sawa nyine. Agera ku ngira. Ageza tu aho wumva wishimye. Byaturutse kuki kugira ngo utekereze gukora indirimbo nayitwe unayite sawa sawa? Mu byaturutse nuko nanjye ubwanjye nyine mbona ibyo nkora ari sawa. Ibyo ukora cyangwa ibyo bagukorera? Urimo urarimba ngo ibyo kurundi ruhande nyine n'abandi byo banywera nyine ni sawa sawa. Ako nkurikije uburyo numvise indirimbo ni umutipe uri kuririmba ngo ibyo agukorera ni sawa sawa ni iki? Ndashaka kumenya ni ibiki nyina gukorera. Ugushatse kuvuga iki? Ushaka kumwunganira? Ushaka kumwunganira? Ushaka kuvuga ngo ari kuririmba umutipe kandi ngo ni wanene. Ubwiyo wanene ni yahe?
indirimbo ni ya Karungi sibyo kandi ukurikije uburyo iririmbwamo abaririmba umutipe ibyamukora ni sawa sawa niki niki tu donc nashaka kumenya niye ndashaka kumenya niye yawe eh ya ego nindu bigukorera abikora gute things like that ubikora nyine urumva ko nyine no umutipe ya kanda akabikora wa kanda akabikora neza sawa sawa nyine se sobyo koma nufite barisha chakus uyu mwana ashobora kuba mbega umuntu mufitira ndi mumukozi munyaka ndi munyaka tugana ku musozo niki wabwira abanyarwanda abanyarwanda cyo nababwira nuko nyine Uganda nyine dutuyemo abana barimo hafi ya bose bafite imana badufashe nyine badushigikire turebe ko nyine izi mana dufite zagira akamaro nyine mu Rwanda rwacu uba bashigikira mu buhe buryo nyine bashigikire imana dufite wagushaka yakubonera yagushaka yagusanga muri vyeme muri codes cyangwa ufite imbuga nkoranyambaga ukunda gukoresha nazo unyeneye yamugira nyine Dani ya Dani niwe manager wawe cyangwa se niwe uhatwikagashya aratwika nyine akoze gukiba wabyibagiwe ndi byose imana ishimwe cyane byose arabikora ntabwo ndi byose ngenyine tubashimire abari bateze amaso VIA TV tubibutsa gukora subscribe share like n'izo comment turazikeneye kugira ngo akomeze ayire rimwe ciao ciao